Nchuti bakunzi ba Iyobokamana TV kumwe mumaze kutumenyera ko tugira gutya tukabazanira abakozi b'Imana tukabasurira amakorali atandukanye muba mudutuma. Iyi rero ni korali cyangwa nabahagarariye korali mukunda cyane muri benshi kandi mwahoraga mudutuma ngo mubashaka mu buryo buri live kugira ngo tubashe kuganira nabo. Aba rero mu burunda imbere yanyu nyine nabagize komisiyo tekinike ya korali nkuko bagiye gutangira babitubwira. Duhera hariya ku ruhande rero akora president tasiyo gatoya ntabwo buri wese ari buze kugenda yivuga ahubwo turasaba umutoza wa korali agende atubwira buri muririmbyi. Go ahead. Njewe ubanza hano nitwa Sam Nzeyimana nkaba ndi muririmbyi wa korali Sharon. Uyu ni Jean Marie Vianney uri bumoso bwanje kubw'Imana muririmbyi wa korali Sharon ijwi rya gatatu. Oya nayo ni Eric Twizere bajye bahita bivuga kugira abantu bumve ijwi ryabo. Nitwa Manzi Lucia. Mahirwe ya Denise. Ingabire Enise. Enise yasubiramo kuko Enise. Ndatsu nasubiremo ari kuvuga kajwe gatoya. Ingabire Enise. Murirwa Michelin. Beti wa Mahoro. Utegeka Solange. Wow, iyi rero ni komisiyo tekinike ya Korali Shalom ya ADEPR Nyarugenge. Turi kumwe nayo njewe uri gupresenta iki kiganiro. Tumaze kumenyerana cyane nitwa Sengurebe Joel nkaba umunyamakuru wa iyobokamana.com ari nayo iyobokamana TV. Dirija amakuru yanyu. Amakuru ni meza rwose. Tubahaye ikaze ku iyobokamana TV. Murakoze cyane. Abantu badukurikiye ntabwo bashaka ko mvuga amagambo menshi. Barashaka ko mubanza kubaririmbira zimwe mu ndirimbo zanyu bakunda ubundi tukaza tuza rero tugenda tuganira nyine mbabaza amakuru yanyu kugira ngo abantu bashe gusobanukirwa. Korali Shalom kuririmba by'ubuhanga ibikomora kuki nibyo mugiye kuza mukanya mutubwira. Murakoze cyane. Ngira ngo dushora turabikora rwose. Turi tayari. Urindi jambo ryawe ibihe nibihe urindi jambo ryawe ibihe nibihe Abisiraheli bashatse kwireba babwira Mose bati Mose twereke Imana igivugana nawe Mose yemera kujyana nabo Imana yivuze rimwe bose baratangara Imana yivuze rimwe bose bagira ubwoba bati Mose Mose retiraho Imana twashakaga kureba turayibonye n'amaso yacu n'Imana itandukanye n'ukuri n'abantu kuko imbaraga zawe Mana zihariye kuko imbaraga zawe Mana zihariye kuko imbaraga zawe Mana zihariye. Wow, mwabyumvise rero iyi ni Korali Shalom ya ADEPR Nyarugenge itubwira ngo uri Imana itandukanye n'abantu mu mivugire mu mikorere mu migendere
no mu mirebere byose nyine tu nibindi nk'ibyo ngibyo iyo abantu baririmbye muhita mwumva adirija iyi ndirimbo ni cyasha mu yishyize hanze vuba iyi ndirimbo mwayanditse mwumva mushaka yuko muri makeye ubutumwa mushaka gutanga mu ndirimbo nubuhe ku muntu udukurikije ari harimo ijambo bivuga ngo uri Imana itandukanye n'abantu yego mu mivugire ukaba ni Imana itandukanye n'abantu mu mikorere nuko utavuga ibintu byose ku byitandukanye n'abantu koko ni nibitekerezo byayo bitandukanye n'iby'abana babantu hari nk'igihe abantu hari bibeshya bakagira ngo niba turenye umushusho ryayo dushobora kuba twagerana kimwe cy'ibihumbi ijana by'ibitekerezo byayo cyangwa se by'imikorere yayo cyangwa se by'imivugire yayo nuko abisiraheli babonaga Mose agenda bakabona aragarutse kuva se uyu muntu Imana avuga amategeko atuzanira niwuyizanira cyangwa niwuyizanira ni Imana yamuha cyangwa iyo Imana se ni Imana iteye ite niyi barangije baravuga ati se Mose turazamuka na tu turajyana ku musozi Sinai utwereke iyo Imana tuyibone natwe tuyibone tuvugire haleluya bahageze nani jambo yigeze ivuga byo nyine gutekereza gusa inkuba zarakubise imirabyira irarabya mbese bagira ubwoba baravuga ati ba Mose rekera yibwire subireyo twayibonye twayibonye wow iyi ni korali Shalom ya ADEPR Nyarugenge mbibutse ko yari komisiyo technique turi kumwe tugenda tuganira Jamari kuba muri korali Shalom bifite igihe gisobanuro mu mutima bifite gisobanuro kimu mutima wawe urakoze cyane bajije ikibazo cyiza nange umuntu wese umbajije bafite byinshi mutuma namusubiza yego kuko ibyiringiro byanjye mfite nuko ndi muri Shalom haleluya umunezero wanjye ngira nezerwa ndice muri muri aba bene data wow rero sinabire byo gusobanurira ariko Imana yonyijira bizi yuko kuba nice muri aba bene data niwo munezero wawe wow Imana ishimwe cyane hano turi kumwe na bashiki bacu Betty ya makuru yawe wow ikaze kuyoboka Imana TV ubundi usanzwe uyinzi buriya urayikurikira cyane wow ijana ku ijana uyu ni gatanu kuri gatanu 5 to 5 Betty kuba uri muri korali Shalom iyi Nyarugenge bikumariye iki cyangwa niki cyatumye mu makorali menshi ari Nyarugenge ari hano mu mujyi wa Kigali uvuga ati ngomba kuba muri korali Shalom ya Nyarugenge murakoze cyane korali Shalom nge nayikunze mbere nk'ino umwana mutoya akurikira indirimbo zabo numva ndayikunze cyane kuba nyirimo rero kuri uyu munsi nyifata nka famiye yanjye n'umuryango wanjye mugari ndayikunda cyane nk'uko mugenzi wacu abivuze ibyishimo byanjye biba muri korali Shalom iyo ndi mu marepetition ndi kumwe na bagenzi banjye practice mba numva nishimye Shalom ni umuryango wanjye mugari ndabakunda cyane wawe ni igihe ndirimbo ya korali Shalom zose urazikunda birumvikana nk'uko ari izanyu ariko umuntu agutunguye akakubaza ni iyihe ndirimbo igufasha cyane cyangwa waba ukunda hejuru y'izindi korali Shalom igira ni iyihe ndirimbo bita Nyabihanga Nyabihanga iyo uvuze ngo Nyabihanga rero sasa rero abazukurikiye bo utaririmbye bamenya kutubesha kuko umuntu wese twazanye ahanga ni umuririmbyi muri komisiyo tekinike aha twagiye murahita mufatiraho rero sasa rero Nyabihanga mu kigikire Betty maze aririmbire abadukurikiye twagiye niwe nshaka kutera nta kibazo ndabadirisha iyo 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 Nyabihanga narangije eh harije ubwo n'iyo soje eh wa arisinyabatirije batanu ikadi ko njye kunugira ngo ahubwo narimfashijwe nzamuha amaboko njye kuyimara icyubahiro muhita muhagarara oya ntabwo nabyemera dirija subira n'ubudirija bwawe Nyabihanga nayo noneho muyiririmbeho rero sasa Nyabihanga iwari mwiza izina ryawe niriwari kivugwa mu mateka y'isi abe namba izina ryawe niryari ryiza
mumatwi abaryumva mbere yuko menekwa na maraso ya Yesu wo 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 ari kubijya bihanga imbabazi uhageze wese umutima umutima urabohoka kubw'amaraso ya Yesu y'igiciro yamenetse gerayo gerayo inyabihanga gerayo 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 urabona amahoro Nanjye nk'umunyamakuru ubwo nabaye umufana nandi gufashwa kubarusha nshuti bakunzi ba Iyobokamana TV ibi ni byabindi twababwiye nyine tuzajya tugenda tugana n'amakorali atandukanye ndaganira kandi na Enis Enis amakuru yawe ni meza uragerageza wongerishwa makuru ni meza wow Enis ubundi numukobwa ni muntu ki numukobwa numukobwa wawo emise kuba wabaye muri korali zitandukanye wabaye muri injili bola wabaye muri light choir none uri muri shalom niki cyaguteye iyo transgression yo gutambuka muri injili ujya muri light ukabugeze muri shalom shalom uyikondira iki eh wenda hari byinshi navuga ko kubyanzanye ariko icyo navuga nyamukuru cyankuriye cyane nabonye harimo urukundo rudasanzwe cyane cyane ikintu cy'urukundo nababonyemo nicyo cyagiye kinkurura cyane nisanga nabageze bisanga bageze uyu ne niza turimo tugenda tuganira enise umuntu akubajije wenda agutunguye nirihe kosa waba warakoze mu buzima bwawe rikomeye kurusha yandi cyangwa ukicuza rikaba ryatumye niwanyu bagukubita icyo gihe wenda ukiri nk'akana gatoya umuntu akubajije wasubiza ngo iki nakosa ugiye kuvuga se kuri umutagatifu ko nakosa warakoze ahubwo kubera amakosa menshi nakoraga ese wari umunyamafuti na rimwe watoranyamo ntiwigeze ukora mu nkono wenda umena ibirahure utuka mama wawe cyangwa ibya makosa nyine y'abana nyine urumva nigeze gukubita muri umuna wanjye barankubita nyine icyo gihe barankubita kabisa baragukubita turimo tugenda tuganira n'abantu batandukanye muri korali Shalom mbite byawe se ko wanyegereye nk'abandi nkajya kubaza abandi utaranusha ngo nkubanze amakuru uragerageza uvuge cyane niyihe ndirimbo korali Shalom ukunda cyane Mana yo mu ijuru aha nange urumva ko nyiza watugenderaho gato tukumva mabasi numurava ndetse n'urukundo gera nibyo byerekana ko uri mani idahemuka imbabazi numurava ndetse n'urukundo gera nibyo byerekana ko uri mani idahemuka imbabazi n'umurava ndetse n'urukundo gira nibyo byerekana ko uri mani idahemuka imbabazi n'umurava ndetse nibyo byerekana ko uri mani idahemuka mana yo mu ijuru twagiye mana yo mu ijuru kuva nakumenya sinigeze mbona aho wahemutse kandi sirigeze kumenya abo wahemukiye kuko utari imana y'amagambo uri imana y'imirimo kuko utari imana y'amagambo uri imana y'imirimo kuko utari imana kuko utari imana y'amagambo uri imana y'imirimo
rwose rero ko korari Sharomo rwose twayizanye live live haruko ntabaririmbyi baririmba bakatujijisha bitwaje ibyuma amagitari n'amapiano n'amabase n'amasoro bakavuga bati nibyo bibaha imbaraga zo kuririmba twabazanye n'iminwa yabo murumva ko ari byo nako n'imihogo riko n'iminwa nibyo n'imihogo n'iminwa yabo nibyo bari gukoresha murabyumva turacyavugana n'abarimbyi bakorari Sharomo kwa tugeze kuri mahirwe Adeline tumubaza umunsi wa mbere yatubwiye ko yatangiye kuri mwaka 2010 umunsi wa mbere uririmba waririmbye chorasi cyangwa iyihe ndirimbo nakaye kantu wibuka kaba karabaye igihe wumva winjire mu muziki natangire ku gakorasi kavuga ngo amaraso yawe Yesu yaranyogeje mwami ndera ndibuka ko nahise nanarira mwago Niwe wari wagateye. Yeah. Icyo gihe bakaje bakore bati kare yakana nika tivumbura kazavamo. Kazavamo muri rimwe. Akaririmbye gakazi. Yeah. Wow. Kuba muri korari Sharomo y'Inyarugenge bivuze iki ku buzima bwa Adeline cyangwa bivuze iki mu mutima wawe? Aho korari Sharomo ni korale nkunda cyane irimo abantu bafite umutima ndavuga umutima w'urukundo. Ahantu hose naririmbye na nabonye korale Sharomo itandukanye n'andi makorale. Adeline ni iyihe ndirimbo ya korale Sharomo waba wabuvuga ati yinjiye ndayemera cyane ku wenda ku buryo iyo bari kuyiririmba cyangwa uyitera nawe wawumva nyine umwuka wera akwegereye hafi cyane nubwo n'izindi ababegereye ni indirimbo yitwa abami n'abategetsi ndayikunda cyane wa waturirimbiraho nabo bakaba Abami n'abategetsi barwanyije ibye bamushyira mu nkiko birabananira ibyo byose ntibyabahiriye oya kuko Yesu yakomeje gutsinda barwanyije Yesu kandi ari umwana w'Imana muziranenge ariko abantu barashega bati nabambwe Yesu yemera kujya ku musaraba byatandukanye n'ibitekerezo byabo kuko nyuma yo gupfa kwe ubutumwa bwuzuye isi yose byatandukanye n'ibitekerezo byabo kuko nyuma yo gupfa kwe ubutumwa bwuzuye isi yose byatandukanye n'ibitekerezo byabo kuko nyuma yo gupfa kwe ubutumwa bwuzuye isi yose iyi ni korari Sharomo ya ADEPR Nyarugenge twarimo tugirana nayo ikiganiro murumva ko batuganiriye neza baturirimbira nyinshi mu ndirimbo zabo mu mukunda dirija turabashimiye cyane kuba mwemeye kuza mukatuganiriza turimo dusoza korari Sharomo imaze imyaka ingahe ikora umurimo w'Imana yatangiye ryari korari Sharomo yatangiye mu gihumbi kimwe 1985 turi muri 2019 abizi bari imyaka igizwe n'abarimbyi bangaho ubu ngubu wow. Iyi rero yari komisiyo tekinike ya korari Sharomo twari kumwe tuzagenda tubazana n'izindi korari mukunda nshuti bakunzi bayoboka Mana TV turabashimiye kuba mwakurikiye iki kiganiro cyiza twagiranye n'abaririmbyi bagize komisiyo tekinike ya korari Sharomo. Shalom, shalom, shalom. Shalom eka. Wow.